Nongere mbasuze mbifurize gukomeza kugira ibihe byiza mwebwe dukomeje kugenda tubana mu makuru n'ibiganiro bya Sports Reporter Media tubageza amakuru y'imikino menshi agiye atandukanye kandi turebera hamwe byinshi bitandukanye munyemere muri kano kanya tuze kurebera hamwe icyo inama y'ubuyobozi bw'ekipe ya Peri Football Club bwafasheho umwanzuro ko bugomba gutegura inama n'abafana ibingibi turaza kureba ese inama yateguwe byaturutse kuki ese ibingibi byo biraza gucura iki birasobanura iki turaza no kurebera hamwe impamvu umugabo witwa Benjamin Salomon Banga atari kugaragara mu kibuga ndetse benshi bari kwibaza impamvu Ishimwe Jean Pierre nawe atari kugaragara mu kibuga ndetse atari no kugaragara kuri Fair de Match. Ikibazo nacyo turaza kuba tukigarukaho. Turaza no kurebera hamwe byinshi bitandukanye ndetse na byinshi bikomeje kugenda bivugwa muri Equipe Apr Football Club kugeza kuri uyu munota. Icyo ngusaba ni kimwe n'icyakindi, ndagusaba gukora subscribe kugira ngo tujye twibanira mu makuru n'ibiganiro byacu bya buri munsi. Ngiye namwe urabimenyereye cyane ko nkugezeho byinshi bitandukanye kandi byinshi bishya uba utigeze wumva hari n'amakuru agezweho muri Equipe Apr Football Club. Ni byinshi bitandukanye nyuma yuko hari byinshi bikozwe nyuma y'umukino wa Gaditka, akaba ari byinshi byagaragaje ko ubufana bufite icyo bushaka ndetse bufite icyo bwifuza, ariko mu byo bari kubona bikaba bigaragara ko icyizere cy'uko ibyo bifuza byagaragara nta gihari. Ibyo byose turaza kuba tubirebera hamwe namwe nk'ibisanzwe, mwemere gutanga ibitekerezo ukamereza ibitekerezo muri komenti. Ubundi mbere na mbere, imyitwarire y'umufana kuri match ya Gaditka yari ikwiye cyangwa ntago yari ikwiye? Ese umufana icyo avuga ni ukuri cyangwa arimo arigiza nkana? Ni uguhereza umwanya Thierry Froger tukabanza tukareba ibyo uyu mugabo ukomeje kugenda arutanga mu bakunzi ba Apr Football Club, by'umwihariko ibyo kugenda atakaza amanota agiye atandukanye ndetse agatakaza amanota henshi hatandukanye kabisa. Urabimenyereye cyane, njyewe nitwa Janvier Mukama nkuzuje ndi mu Rwanda, wewe nkwayikaze aho uherereye hose, waba uri muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Zambia n'ahandi hatandukanye, mwese mutwereka ko mudukurikira, mwese mbayikaze ndetse n'abakobwa badukurikira namwe turabasuje cyane, tubabwira tuti mukomeze mugubwe neza gahunda n'ibiganiro bya Sports Reporter Media. Nizere ko bibanyura aho muba muri hose ndetse n'ibyo muba muri gukora byose kabisa. Nitwa Janvier Mukama, nakomeje kugenda bikubwira ku Instagram yanjye, wajye ukandika akarongo gatambitse Mukama akadomo rimwe, ibyo byonyine rwose bita biguhereza njyewe wanyawe. Urahita umbona ushaka kunyandikira, ushaka gutanga igitekerezo mu buryo bwa telefone cyangwa se bwa message yindi, niho wansanga rwose. Ibintu bikarushaho kugenda bigenda neza gatanu kuri kagenzi ka ku munyemere. Rero dite twinjira ku bijyanye n'imyitwarire y'abafana ba Equipe Apr Football Club bagaragaje mbere yuko tujya inama yatumijwe n'ubuyobozi bwa ekipe ya Apr Football Club. Hari ibaruwa yanditswe n'umufana, ni ibaruwa ifunguye igenewe ubuyobozi bwa ekipe ya Apr Football Club. Yagize iyo baruwa yagiraga iti: "Bayobozi ba Apr FC, ikipe ikomeye mu gihugu kurusha izindi nk'uko bigaragazwa n'ibigwi ikipe imaze kugeraho kandi mu gihe gito. Mbere na mbere turabashimira ko mwumvise ubusabe bwa benshi mu gendo wa politike yari isanzwe gukinisha abanyarwanda gusa mu kongeramo abanyamahanga. Bayobozi ba Apr Football Club, igihe twatangarizwaga iby'iryo hinduka, mwadusezeranyije ko ikipe izubakwa ku buryo izahatana ku rwego mpuzamahanga ndetse no mu gihugu muri rusange. Kugeza aka kanya bisa nk'aho habayemo ukwibeshya ku bakinnyi ndetse n'umutoza baguzwe n'ikipe. Mu by'ukuri biratangaje, ariko binateye agahinda kubona ikipe ikinnye imikino itatu ugashaka iby'umutoza atoza ntubibone. Uburyo bw'imisimburize ye gusoma umukino bikaba ari hafi ya ntabyo. Ukongeraho ko abakinnyi mu kibuga nta shyaka, nta rukundo ndetse nta kwitangira ikipe ubabonana, kandi biri mu nshingano ze. Aha tukaba dusaba ko hagira igikorwa mu maguru mashya, umutoza akaba yahindurwa. Bayobozi turasaba ko kandi hahindurwa imibanire iri hagati y'ikipe n'abafana, kuko bigaragara ko umufana wa PFC ahezwa mu kumenya amakuru
ikipe umunsi ku munsi bigendanye nuko timu ya communication idakora biri professional bikaba cyangwa se idakora bijya kinyamwuga ku bantu batumva ururimi rw'icyongereza bikaba bigeze aho bisa nkaho icyo mudukeneye ho ari ukuza tukavuza induru ku kibuga kandi mu byukuri nta nicyo turi kuyivugiriza kizima banyakubahwa bayobozi ibyo turi kubona sibyo twari twiteze sinabyo mwatwijeje twabaye ambenyo y'abasetsi agahinda karenda kutwica niba koko muhagacira abakunzi b'ikipe ya Peri Football Club mugire icyo mukora mukora kihesha icyubahiro yari isanganywe mu myaka 15 ishize murakoze iyi niba ifunguye igenewe abafana abayobozi ba ikipe ya Peri Football Club bingibi bikaba bituruka ku mukino ikipe imaze yakinyemo na ikipe ya Gaditka ndetse n'indi mikino yagiye itambuka aho benshi batangiye kurenga urwego rw'imitoreze y'umutoza Thierry Christian Forger y'umufaransa uvuye muri ikipe ya Arta Asora nkuko byumvikana abafana barababaye kandi ukubabara kwabo biragaragara kandi binafite ishingiro kuko umutoza Thierry Forger ibigaragara nuko ikipe ya Peri Football Club ntago ari gusa kuzana ibyo ikeneye ndetse n'abakunzi b'ikipe ntago ari byo bakeneye unarebye nkuko yabigarutseho nange ndabigarukaho kuko ikipe ya Peri Football Club imaze kuba amenyo y'abasetsi ikipe itsinzwe kuri Super Cup itsindwa umukino ubundi itamenyereye gutsindwa utsindwa umukino wa ikipe ya Rayon Sport na cya kizera abafana bari bafite bavuga bati byibura dutsinzwe kuri Super Cup reka tugaragaze udushoboye cyangwa se ekipe za izerekana ubushobozi bayo ku kino izakiramo na ekipe ya Gadirka ibyo byose byarabaye abafana barabitegereza baraheba senga imitore mutoza ndetse ukurikije n'icyo abakinnyi bari Sharaf Erdin Shaibobo Ar Abdelrahman bari basabye abayifana birumvikana bari basabye ko byibura bakiyangana bakaza kuri wa gatandatu watambutse bakina Gadika ko Peri Football Club yiteguye gutanga byose ndetse yiteguye no gutsinda umukino kubw'abafana nibyo abafana baritabiriye ariko ibyo bari biteze ndetse n'ibyo Sharaf Erdin Shaibobo yari yiteze ntago ari byo yabonye ibyo byose nyuma twarire y'abafana ku kibuga uko byagenze hahise hatumizwa inama y'abafana birumvikana ni ubuyobozi bukuru bwa ekipe ya Peri Football Club bwatumije inama y'abafana ni ubuyobozi bukuru bw'abafana ku rwego rw'igihugu bunejejwe no kubutumire ubuyobozi bukuru bw'abafana ku rwego rw'igihugu bunejejwe no kubatumira mu nama idasanzwe izahuza ubuyobozi bukuru bwa ekipe n'ubw'abafana kuri uyu wa kabiri tariki ya 22 z'ukwezi kwa munani saa 9 z'amanywa ngo ni kuwa kabiri birumvikana ku iyo nama ikazabera kuri Tennis Club Inyaru Tarama ubuyobozi bw'abafana kandi bukaba buboneho kubihanganisha kubera ibihe bitari byiza ikipe irimo ariko ubuko ubuyobozi bubizi kandi buri gushaka igisubizo cyiza abantu batumiye mu nama n'aba bakurikira komite y'abafana ku rwego rw'igihugu komite y'abayobozi n'umujyi wa Kigali abayobozi b'intara na komite zabo komite z'amafan club ndetse n'inkoramutima za ekipe ya Peri Football Club ingibi bikaba byemejwe na coordinateur w'abafana ba ekipe ya Peri Football Club Ritadi Colonel Geoffrey Kabagambe uyu nguyu akaba yatumije inama y'abafana ba ekipe ya Peri Football Club ndetse n'ubuyobozi bwa Peri Football Club bukaba bwafashe umwanzuro wo gutumiza iyi nama kugira ngo barebere hamwe ibitari kugenda neza muri ekipe ya Peri Football Club nk'uko bikomeje kugenda bitangazwa n'abafana ba ekipe ya Peri Football Club ni nyuma yuko rero umutoza agaragaje umusaruro utari muke abafana bikabarakaza ndetse bakagenda baririmba ko bakumbuye Adil ndetse bakeneye Adil nk'umutoza ekipe ya Peri Football Club byo ngibyo rero akaba ari ibikomeje kugenda bizamuka ndetse akaba ari nabyo nayingamije kubagezaho ndetse n'arimo mungamije kubareza update izaganya ku bijyanye n'icyo ubuyobozi bwa Peri Football Club buri gupanga ku bijyanye n'abafana ndetse n'ibyifuzo by'abafana ku mutoza Thierry Christian Forger yahinduye byo ngibyo biri kugenda bifatwaho umwanzi twaba twiteze ko mu nama iteganyijwe kuri iyo kabiri nabyo bizavamo tuzababwira gusa turakomeza kugenda
dukurikiranira amakuru menshi agezweho muri equipe ya Apr Football Club. Gusa byinshi muraza kwikurikira kuri Sports Report nkuko musanzwe kurikira amakuru ya equipe ya Apr Football Club. Mukomeza mugira ibihe byiza, nizere ko dukomeza kugenda tubana mu makuru n'ibiganiro byacu. Iyi ni Sports Report Media, njyewe nitwa Jean Pierre Mukama. Dukomeze twihangane, equipe ya Apr Football Club ikomeje kugenda ijya mu iri mu bihe bibi, ariko ntago ariko bizahora. Mu batoza bavugwa harimo Afaham ya Rutifu, tuzareba ibyabo ndetse haracyavugwa n'ibindi bigiye bitandukanye. Byose bizagenda bivugwa, tuzagenda tubibagezaho gatanu kuri gatanu. Ukomeze mugire ibihe byiza, dore mandi bakuru yacu ataha.